turabasuje kandi tubaye kaza mu makuru yacu uyu munsi mwebwe mwese mudahwema kutwereka yuko mudukurikiye umunsi ku munsi iyi akaba ari Kigali News akaba ari ahantu honyine ushobora kuba wasanga amakuru yizewe kandi agezweho umunsi ku munsi niba utarakora subscribe uri mu bacikanwe cyane ariko kuyikora si kera dore ko hari munsi y'ikiganiro handitse ijambo subscribe ukaba wakanda haza n'akazogeraho kagakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzaho nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru dawema kubagezaho umunsi ku munsi mu ntara y'amajyepfo aha kaye mu gihugu cy'u Rwanda humvikanye imyemerere itangaje cyane aho hari abantu bavuga yuko kurya ibiryo bigeretse cyangwa se kurya imyumba tegeretse ku bishyimbo usanga bavuga yuko ari ubusambanyi ushobora kwibabite se ibi byaba byarazanywe nande ese ninde waba warazanye imyemerere mu baturage cyangwa se niki ubuyobozi bwa butangaza kuri iki kibazo ibi byose akaba ibyo tugiye kuza tubarambura amakuru yacu uyu munsi nyuma yo gufata akaruhuko gatoya yongeye kuguha ikaze udahwema kutwereka yuko dukurikiye umunsi ku munsi ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News turagusaba ko wadutera inkunga ukaraba munsi y'ikiganiro mu ijambo ritukura handitse ijambo subscribe ukaba warikandaho haza n'akazogeraho kagakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzaho nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru dahwema kubagezaho umunsi ku munsi niba warakoze subscribe uri umuntu w'umugabo cyane turabigushimiye ndetse nahisemo kujya dukurira utarakoze subscribe nabyo turabigushimiye turagusaba ko wajya usangiza ibiganiro n'aya makuru tubagezaho ukabisangiza inshuti zawe ndetse ukaba wabishyira n'ahantu hagiye hatandukanye kugira ngo tubashe kubaka u Rwanda twifuza mu karere ka Nyanza ndetse no mu karere ka Ruhango haravugwa imyumvire itangaje cyane aho hadutse imyumvire ivuga yuko kurya imyumba tegeretse ku bishyimbo cyangwa se bimwe mu bikomoka mu nganda ubukoze icyaha dore yuko bavuga yuko utazajya mu ijuru umwe mu baturage bavuga yuko mu turere hadutse imyemerere nyuma yuko hari abantu baje bigisha bavuga ko kurya ibiryo bimwe na bimwe bigeretse ku bishyimbo akenshi usanga bavuga yuko ari ubusambanyi ni mu biryo bavugamo nko kurya imyumba tegeretse ku bishyimbo aho bamwe bavuga ko iyo uriye imyumba tegeretse ku bishyimbo usanga ukoze icyaha cy'ubusambanyi kuko ibyo biryo buriye nabyo biba byasambanye abandi bavuga ko abaturage bazanye imyemerere bavuga yuko kurya ibintu bikomoka mu nganda birimo inyama amata amavuta umuceri n'ibindi bavuga yuko ukoze icyaha dore yuko bavuga ko utazajya mu ijuru iyi myemerere ikaba yumvikanye mu turere two mu ntara y'amajyepfo nyuma iyindi myemerere yagiye yumvikanamo turere idasanzwe gusa bamwe bakavuga yuko ibi bibangamiye abaturage benshi rero yuko hari igihe usanga nka bamwe mu babyeyi bagiye kugabura abana babo maze babageze ibiryo imbere bakavuga yuko ibyo biryo batabirya kuko bakoze icyaha bamwe bavuga yuko hari igihe ujya kugaburira umwana ibiryo akabyanga akavuga yuko ugiye kumugaburira ibiryo byasambanye kuko nawe yanga kuba yakora icyaha cyo gusambana maze ugasanga umwana abyanze guhera ku kanya gusa ibi byose akaba ari imyumvire yumvikana aha ngaha ndetse n'imyemerere yazanywe n'abaturage bakeya dore yuko usanga imyemerere yiganje muri utu duce umwe mu baturage ushyirwa mu majwi n'abaturage akaba yitwa Mukamana Colette aho bavuga yuko uyu ariwe wazanye imyemerere aha ngaha gusa uyu nguyu akabihakana akabavuga yuko icyo yemera ari uko iyo uriye inyama cyangwa se ukanywa amata byaturutse mu ruganda ubukoze icyaha kuko byanditswe muri Bibiliya gusa akavuga yuko ibi ari byo yizera kandi akavuga yuko ari ukuri kuko ibi yabihanuriwe umwana w'imyaka 18 w'uyu mubyeyi akavuga yuko abangamiwe n'iyi myemerere ya mama we kuko usanga kenshi nta kinagura mu rugo cyangwa se akaba atabahira kuko avuga yuko ibi byaba ari ugukora icyaha uyu mwana akaba atangaza yuko nyina adashobora kuba yaha amavuta yo kurya dore yuko avuga yuko iyo uriye amavuta nabwo uba ukoze icyaha kuko adashaka yuko umwana we azajya mu muje kuko yifuza ko bazabana iteka mu ijuru ibi akaba iby'umwana atangaza nyuma yuko hagiye humvikana iyi myemerere ivuga yuko aba bantu bagiye bagaragaramo utu turere bavuga yuko cyangwa bigisha imyemerere nk'inga bavuga ko bimwe mu biryo kubirya cyangwa se kuba wabitekanye ubukoze icyaha
aba bakavuga yuko niyo utetse amateke ageretse ku bishimbo cyangwa se ibijumba ubukozi cyaha kuko ibyo biryo bwabyo biba byasambanye ndetse nawe biriye ukaba ubukozi cyaha gikomeye kuko bavuga ko nawe uburiye ibiryo byasambanye wowe nawe ukaba wakoze icyaha cyo gusambana ibi ubuyobozi bukaba bwatangaje yuko bwabimenye ndetse bakavuga yuko bagiye kubihagurukira gusa bavuga yuko icyo ari ikibazo gikomeye cyane dore yuko hari igihe usanga bamwe mu baturage bagendera muri iyi myisire usanga babangamiye iterambere kuko binjiza imyumvire idahwitse mu baturage abayobozi bakaba bavuga yuko bamwe muri aba baturage bagaragayeho iyi myumvire usanga batanatanga ubwisungane mu kwivuza mituelle de santé cyangwa se ubundi kuko bavuga yuko nta wundi muganga ubaho uretse Yesu gusa ubuyobozi bukaba busaba abaturage kuba bakwirinda iyi myumvire kuko akenshi usanga irimo kubashora mu bibi cyangwa se ibashora ahandi hantu hatari heza gusa akavuga yuko ibi bagiye kubihagurukira kugira ngo barebe ko byacike muri aka gace nyuma yuko ibi bizanywe n'umugore umwe maze bikaba byakwirakwiye mu utu turere twose ibi bakavuga yuko byatangiye kubangama dore yuko n'abana ku mashuri usanga nk'iyo batetse nk'ibiryo nk'ibi ngibi usanga babyanga bavuga yuko badashaka kuzabana na shitani aho bavuga yuko bashaka kuzibana na Yesu iteka mu ijuru bamwe mu baturage bavuga yuko iyi myemerere bangamye cyane kuko ubundi idasanzwe ubusanzwe ugasanga bemeraga ibintu bisanzwe dore yuko bakoraga gahunda za leta nk'uko bikwiriye abaturage bemera ibi ngibi akaba nta gahunda ya leta n'imwe bubahiriza nko kuba batanga mituweli kuba bakora umuganda cyangwa se ibindi bikorwa bya leta cyangwa se kuba bakwikingiza zimwe mu ndwara bavuga yuko ibi bizabangamiye iterambere ry'igihugu dore yuko usanga rimwe na rimwe ibi babikwirakwiza ahantu henshi maze umwana akaba yabikurana gusa nanone ibi bikaba byumvikanye aha ngaha ariko ubuyobozi bukaba bugiye kubihagurukira inzego z'ibanze ni kenshi cyane zumvikana zishishikariza abaturage kujya bakwirinda ibihuha nk'ibi ngibi cyangwa se kuba bajya birinda ibintu nk'ibi ngibi ariko gasanga amwe mu baturage baterera agati mu ryinyo kuko akenshi usanga batabikozwe gusa bakaba bashishikariza abaturage kujya birinda ibihuha nk'ibi ngibi kuko usanga hari igihe nk'umuntu aba yarakwirakwije igihuha nk'iki ngiki afite ikintu agamije ibi kandi bakavuga yuko bakwiye kubyirinda kuko akenshi usanga ababivuga bafite izindi nyungu cyangwa se ikindi kintu bagamije yaba ari ugusinya cyangwa se kuba babangamira iterambere bakavuga ko iyi myemerere igiye guhagurukirwa ndetse n'abayikwirakwiza cyangwa se abashinga amadini yumvikanisha iyi myemerere akaba yahagarikwa kuko ibi ngibi birimo guteza ikibazo ahangaha ibi akaba imwe mu myemerere iri kumvikana mu turere nyuma y'izindi nkuru zagiye zihumvikana gusa iyi myemerere ikaba itangaje cyane kuko bavuga ko ibi bintu bidakwiye kuko nta hantu byanditse kandi umuturage adakwiriye kugendera mu myemerere nk'iyi ngiyi kuko iyo ugendeyemo cyane usanga usa n'uwarohamye amakuru yacu uyu munsi akaba ari angahe tuyasoreje tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye ndetse tuyifurije ibihe byiza ndakwibutsa ko iki ari Kigali News wahereye ukarukurikira kandi turagushimiye ugira umunsi mwiza.